Umutoza agomba kubanza kubaka, akamwumvisha ko ari ikipe ikomeye. Ibintu birategurwa, kandi ikipe niba ugira umukinnyi ageze imbere y'izamu, yakabaye atsinda. So nibyo bibaye hano. Ngira ngo ni kenshi tubonye imipira hano imbere y'izamu. Ubonye Lamine Ba igitego arase hano, bamuhaye baro, Togi nawe hari ikindi yarase. Ngira ngo ni ubwo buryo, kandi iri guhura, iri gukina imikino ikomeye iratsindwa. Yes, reka nongere nizere ko mumeze neza cyane muri agiye atandukanye. Mbifurize ibihe byiza abakunzi ba Mwalimu Mustashi bakunda Balo Podcast. Ni umukino ukomeye cyane aho ekipe ya APR ndetse na ekipe ya Police baranganyije igitego 1-1. Nari ngiye kwahuranya, mana nyagasani. Ni umukino wagendaga cyane mu by'ukuri. Ekipe ya Police igaragaje urwego rwayo nyuma y'uko inganyije na APR. Igitego cya nyuma, minota ya nyuma, cy'umuvandimwe Nsabimana Eric Zidane, yari amaze no kuzuza amakarita, akavuga ati: "Reka ndohemo urutego, n'ubundi indi match sinzayikina." Ekipe ya APR mu by'ukuri barababaye cyane, abakinnyi bagiye basubira mu rwambariro, mu by'ukuri bagenda bigurunege, ubona ko bababaye cyane. Banige na Clement bagiye baseta ibirenge, basohotse mu kibuga bwa nyuma, kuko bino bintu ntabwo ari ibintu byumvikana. Kurinda igitego kimwe bibaye ikibazo imbere ya Police. Police itari ifite abakinnyi b'abahanga bayo, barimo ba Byiringiro Rage, barimo uyu Urukundo Nazime, ni benshi batari barimo, ariko mu by'ukuri babashije guhagarara gitwari, bakora draw. Reka ngende numva imbamutima z'abanyamakuru bagiye batandukanye icyo bavuga kuri uyu mukino. Ni iki gitumye ekipe ya APR FC yishyurwa mu minota ya nyuma? Kuki batamanaginze cya gitego? Iyi minota ya nyuma kuki ibananiye yinyongera? Bigenze bite? Taleb ni umutoza Taleb cyangwa n'abakinnyi bagize pressure cyane yo kumanaginga nyine iyi minota ya nyuma? Reka tugende twumva nyine imbamutima z'abanyamakuru bagiye batandukanye. Tista Shimwarimu mundundira abantu, reka tugende numve imbamutima z'abanyamakuru bagiye batandukanye icyo bavuga kuri uyu mukino wa draw wa ekipe ya APR na Police. Police yishyuye ku munota wa nyuma, wa nyuma, wa nyuma. Yive, wallahi ekipe ya Police irishyuye. Irishyuye. Ibi ni ibintu bibaho mu mupira w'amaguru, bitewe n'uko ikipe ubona ziba ziri gukina ari ikipe zihanganye. Isigaye iyi ngiyi ni derby y'umutekano. So rero nta gitangaza urebye uburyo amakipe aba yiyubatse, urebye uburyo Polisi iri gushaka kino gikombe. Ngira ngo ni ubwa mbere tubonye aho Polisi igera muri iyi mikino ari iya mbere, kandi ifite n'abakinnyi beza ku Cyane. mpande zose. Yagiye igira abatoza batandukanye. Ben Musa urabona ko ari gukina tactique nshyashya, uburyo bushyashya bw'imikinire bwe. Ubona ko nubwo kuri iyi match bagiye bamushinja ikintu kijyanye no kuba gusimbuza kwe kwatinze, nanone ntago ava ku mikinire ye ngo ubone mu buryo bw'imikinire ave ku bakinnyi batatu inyuma, ariko uburyo yari yasomye match, iyo aza kubisoma kare byari kugenda neza. Ni match ku bwanjye mbona kuri APR yari match yaje yakaniye kuko iyitsinda ngira ngo byari kwihisha amahirwe menshi yo kuba yatwara igikombe. So rero bivuze ngo ni ikipe ebyiri ziba zigiye guhura cyangwa zahuye, zose zashakaga igikombe kandi ziri kurwanira umwanya wa mbere. So rero njyewe ndumva nta gitangaza kuba zinganyije. Kunganya minota ya nyuma nibyo, abafana ba ekipe ya APR batari kumva, ndetse n'abakinnyi ubonye ba APR basohotsemo, mu by'ukuri bagenda baseta ibirenge, ubona ko Baruzinze mbere na mbere, tugiye mu buryo bw'imikinire, baruzinze abakinnyi babiri bo hagati. Urabona Musanga utamufite, nabo badafite Dawuda, harimo ikibazo. Umwe batanafite umuzamu wa mbere, undi adafite umuzamu wa mbere. So urumva ko harimo ikibazo muri ibyo ngibyo mu bakinnyi basanzwe babanzamo kuri derby cyangwa se kuri match imaze gukomera. Ntabwo aba ari ikintu cyiza ku ruzinga abo bakinnyi. Ariko nanone kuri APR ni ikipe muri make njyewe nk'uko mbibona mu maso yanjye, sinjya nkunda kuvuga ngo umutoza ni umuswa, kuko umutoza hari ahandi aba yarabikoze. Abatoza bose ushobora kubura hano wabikoze, ariko ahandi bikanga. So ariko urabona ko muri APR ntabwo birakunda. Bijyanye n'iki? Ni abantu ubona ko yabempoje umupira wabo barakina, ariko uburyo bwo gutsinda igitego ukabona mu gihe ikipe yaba yabizi kubatsinda biroroshye. Niyo mpamvu usigaye ubona umuntu bita Clement, Yunus bari basa nkaho basubiye inyuma, barinjizwa ibitego mu buryo bworoshye mu byo twari tumenyereho. Uyu ni umutoza uri inyuma yacu bita Dariko. Ngira ngo ni bano batoza nibo baje basimbura. Yari umutoza ashinzwaga yuko we yaradefandaga cyane, gutsinda igitego bikagora, ariko nawe kumutsinda igitego bikavunana. Ubu APR kwinjira igitego biroroshye, niyo mpamvu ubona bayishyuye ku munota wa nyuma, kubera yuko twabonye ipoto hano, Polisi yateye ipoto hakiri kare, byari no kuba igitego. Ubona ko hari n'ubundi buryo bagiye barata, APR nayo yarasa ubundi buryo. Bivuze ngo APR ikintu itarubaka, guhuza médiane yayo na attaque kugira ngo ibashe gutsinda, biracyarimo ikibazo. Ngira ngo wajye ubibona ku makipe atandukanye, kuri Al Ahly, uburyo bakinnyemo, babonye ko ntabwo bigeze baba clinical, babasha gutsinda ibitego nk'uko babonye uburyo. Ibyo rero ni bya bindi byo kuvuga ngo umutoza ni cya iriya part y'umutoza. Niba abakinnyi bafite igihunga mu kibuga, bivuze ngo ntabwo ubasha guturisha abakinnyi bawe bajye mu kibuga bumva ko ari ikipe ikomeye. Ntabwo abakinnyi biyumva ko nk'aho bari gukina, ibyo bari gukina koko babiviva ari ibyabo. So ni kwa kundi ngira ngo ejo warebye match ya Rayon Sport, iriya match y'igikombe cy'amahoro, bakinaga n'aka gakipe bakita City Boy. Ubona ko City Boy yageraga imbere y'izamu kuko batiyumva nk'ikipe nyine ikomeye yakabaye itsinda Rayon Sport, ukabona barasotera no muri metero 30. Ibyo rero ni ikintu ubona ko APR umutoza agomba kubanza kubaka, akamwumvisha ko ari ikipe ikomeye. Ibintu birategurwa, kandi ikipe niba ugira umukinnyi ageze imbere y'izamu, yakabaye atsinda. So nibyo bibaye hano. Ngira ngo ni kenshi tubonye imipira hano imbere y'izamu. Ubonye Lamine Ba igitego arase hano bamuhaye baro, Togi nawe hari ikindi yarase. Ngira ngo ni ubwo buryo, kandi iri guhura, iri gukina imikino ikomeye iratsindwa, iyi ntabwo ikinwa. So yagize Imana rero batsinda igitego hakiri kare. Igitego batsinze hakiri kare, wabonaga ko APR agomba no gutsinda ibindi nyuma, kuko yaza gukora remplacement, bakuramo uyu mukinnyi mushyashya bazanye, Memel Dao. Ubona ko atari gukina, atari muri match, uko yakinnye iminota ya mbere yenda sinzi niba ari match fitness. Urabona ko uko yaje ameze yasubiye inyuma, ubona ko atari umukinnyi wo gukina iminota yose. Byumvikanaga bashyiramo Lamine Ba, baje gukurura barata n'ibitego. Ariko nyine kuki urata ibitego uri ikipe ikomeye? Icyo nicyo kibazo gikomeye. Ni ukuvuga ngo uramutse hari uburyo bw'imikinire bw'academy bw'ikipe yoroshye. Ni ukuvuga ngo iyo ari academy kari gukina, abakinnyi bakiri abana, murababwira ngo mukine mwisanzure, mukine, nimugera n'imbere y'izamu wewe upase, nuba ushobora gucenga ucenga kugira ngo impano yawe ikuze. Iyo uri hano rero mu kibuga, niyo mpamvu habamo icyo bita tactique, amayeri mu mukino. Turazamuka ryari? Igihe tubonye baro turayikoresha iki? Nitugera imbere y'izamu turatekereza gute gutsinda igitego? Turarebana gute? So rero nicyo kintu ubona kuri APR cyabuze. Darika gihari, ngira ngo bamushinjaga yuko wenda atsinda bigoranye, ariko nta kipe nini igeze imutsinda. Hano mu Rwanda nta kipe nini yapfuye kumutsinda. Bivuze ngo rero iyo uri ikipe nini ukaba utabasha gutsinda ikipe nini, ufite ikibazo. Niba uri ikipe nka APR ushobora gutwara igikombe ntutsinde iyo muhataniye igikombe, ni ikibazo. Nubwo Polisi nayo ari uko nguko. Polisi, impamvu nayo kwivuga cyane, Polisi ni ikipe tumenyereye ko n'ubundi ibintu byayo bigira igihe cyayo cyo kurangira, niko tubimenyereye, ni agashya. Bavuga ko yanavuyemo rwose. Yego. Byatangiye Ubu byaratangiye already, kuba itabasha no gutsinda APR nibura ngiye yereke yuko igomba kwitwara. Polisi yaburaga abakinnyi benshi. Njyewe navuga ko Polisi ariyo ikoze wenda nk'ibintu. Icyo kintu rero nubwo nagihereyeho, ariko si cyo kintu umuntu agomba kwitwaza. Iyi Polisi yari ifite abakinnyi benshi hanze, yazanye ifite Alan Katerega uri hanze, ni umukinnyi ukomeye. Wabonye uyu muremure bamwita nde? Prince, ni Prince umwataka ugiyemo muri Polisi, ni Prince Rudasingwa, Mudasingwa Prince ni umukinnyi mushyashya bazanye, ni umwataka mwiza, agize n'uruhare mu gitego. Ngira ngo ubonye ko ari we ukoze ku mupira wa nyuma kugira ngo igitego kijyemo. Bivuze ngo rero ntabwo numva yuko ari ikipe mbi mu bijyanye n'abakinnyi. Aka kanya yarahiriye gutsinda ikinisha ikipe ya gatatu, si ikipe se ntiri gukina imikino. None se Yive, ubu twavuga ko ekipe ya APR mu by'ukuri kuba yishyuye kino gitego ari ikibazo cy'umutoza? Abafana bajya bavuga ati tubyegeke kuri nde tuvamo, ninde twatereka iyi draw Iteka ryose, iteka yari ryose ifite umukino iteka ni gute utakaje? Iteka ryose, urumva, iteka ryose, nubwo wenda umupira wacu ukibura ibintu byinshi, iyo buri gihe ikipe itakaje biba ari umutoza. Tarebu anyuzwemo. Niyo mpamvu nta kipe yirukana abakinnyi 11 ngo izane abandi, yirukana buri gihe umutoza, siko bimeze? Cyane. Umutoza niwe ushinzwe ibintu byose biri kubera hano mu kibuga, kuko niba tubona APR ntabwo ari ikipe mbi yakabaye itsinda igitego yastrugglinze, igitego kimwe yastrugglinze byayigoye. Sinzi niba uri kubyumva. Warabibonye kuri Kiyovu ko ari ku Mahoro, kugira ngo byonyine inganye na Kiyovu byari ibibazo. Yenda hano byabaye ari hano, yenda byo ni iby'umupira kabiri, nk'ikipe ikomeye ishobora kwisubiraho, kuko ntabwo nanone waba uri ikipe ntoya ngo utsinde ikipe kabiri ikomeye, ntabwo bibaho ubundi. So, hari igihe abakinnyi bikamata bakavuga tugiye gukina, nubwo umwitozo w'umutoza waba adahari. So rero ibyo ngibyo nkavuga ngo njyewe ku bwanjye Tareb yenda aracyafite byinshi byo gukora, ariko kano kanya ntabyo arakora. Ntabyo arakora. Ntabwo njya mvuga ko umutoza ari umuswa. Mumbabarire, ntabwo mba nariganye nawe. Sawa kabisa, urakoze cyane Yive kabisa. Ni umunyamakuru mugenzi wacu, ni ubusesenguzi bwe uko yabonye umukino. Tistash Mwalimu, turakomeza no kugenda tureba nyine nuko abandi babyumva cyangwa se babibonye. Nkundira abantu kunde Baro Podcast.